Mukore hariya wareba iki? Hariya wareba iki? Zana, zana uku nkwereke, zana hano nkwereke. Ntureba ahubwo nibura. Ngo? Ego. Wagicucu none Mabisha. ntareba. Ubundi uburyo ubu ngubu iyo baca inzara, usiga inzara ubwo ngubwo ukanura gutyo. Ahubwo ndi kwibaza nyine, none se araca ayimena, arasiga izo ataciye? Reba, reba nyine, reba inzara zanjye, reba. Wetin be this? Jesus, Jesus. Hano mufite umuhoro. Umuhoro rwose. Erega mabuja, aka kazi twebwe bakaduhaye babizi. Njyewe ni injiniya, abantu bose bazi njyewe. Ah, wewe uretse se vana ibyo bitoki byawe, tumye nanikubita wanjijiwe. Ubu se uri kunsigira, uri kuncira inzara, uri gukora iki? Sorry, sorry. Ako ni ingende mishuma nanjye amaze kubyibuha. Yesuwe, birakabije sha. Noneho reka nkore siporo pe. Gukora siporo hehe, udumbaraye gutyo n'ubutugira byonyine, ujya kuzamuka hariya byakaze, ugiye gukora siporo? Ah, barakubeshye wana. Njye ngiye gutangira cyangwa se nishyure muri gym nyine, ntangire noneho nkore siporo. Gym hehe, ego gym wa n'ubutugira ubyuka saa 4 ngo gym? Abebi shaka akunda kumpinga. Njyewe ndinda gukora siporo noneho nkagira taille. Ego wa shamishu, ntabwo ntacyo mwijeje, ntakirimo kabisa. Si ubundi wajya umerekeza tukayikorana? Ego. Kuzi kunca intege gusa mu buzima we. Yego we, reba urwo rudabwo se ruzavaho wa? Sha, rwavaho pe. Se mbere nari ndufite ugira ngo we. None ubu nibwo wibutse kubikora se? Ubwo si habuze agasore kari kugushuka muri iyi minsi? Hehe! Woo! Ahubwo se kamwe ntabwo uzi wa wundi ejo bundi nateye indobo se? Yego ko, niyo mpamvu usigaye wara kuri telefone se, noneho videwo niwe uba ugiye koherereza. Asa waretse urajyana nanjye nguserereze bya bindi wakoze ejo bundi. Sawa sawa. Yego ko, ndabona wahumuje noneho, mbega uskin yose iri hanze. Yamaze, yamaze kari iyanjye se. Sugo we, ubu byumva uti iyo wabunuje gutya uri kuri telefone uri kwikaragamo? Shamba ndi kwereka chéri. Yewe, urasetsa, cyakoze urasekeje pe. Umva, chéri yambwiye ngo nze kumwereka nambaye agakanzu kagufi. Yesu. Ariko nawe urabibona ko nteye neza. Ye, nk'urwo ruda noneho ndebera nukushamisha wajya wihesha agaciro ko. Gute se ubwo? Ukareka kwambara ubusa gutyo. Ceceka, ceceka, mama gaye video kuri, ceceka, ceceka. Mwiriwe mabuja. Chéri, uretse, uretse, ndaje, ndaje mwa. Wiriwe. Mwiriwe neza. Wa muntu nari muzanye umwe mwana umwe. Eho, bite gakwa? Sawa kabisa. Bite mwana, umeze ute? Ndabona ko mbona ari akanyacyaro se. Mukuye mu cyaro nyine. None se siwe mwana umwe? Umwana utaramenya imico mibi. Imico mibi si yo bamazemo kabiri n'aha bimera gute muri Kigali? Kigali irabongoza kuko Uyu gifite ashyuha mwana ipasi ishyushye. ndamwizeye, ahantu namukuye ndamwizeye, Oh. ntugira ikibazo. Wowe muvugane ibyanyu. None se Nta kibazo, urakoze. utankandira akanyenyeri. Mana yanjye, umwana utazi guteka, uzi guteka ye mwana? Arabizi, ibintu byose arabizi. Yewe, ngwino No shu. gusasa arabizi. Ngwino ndebere hano, ngwino rero. Abase nawe. Muraho mabuja. Uyu nawe namusabye azambonera umukozi w'akana keza nyine kataragira imico mibi. Ni agaturage cyane. Byahatari pe. Aho uyu mwana agenda mwizeye. Nimwigira ikibazo. Ahubwo ugirira vuba nigendere. Ntari biwugenda si ya nimero. None se Nta kibazo. shu, witwa Sawa. nde? Sawa sawa. Sawa sawa. Wakoze. Witwa? Yego. Nadia. Uzi gukaranga ibishyimbo se ifiriti, bufiriti? Uzi kubiteka bufiriti? Isukari wayikoramo icyayi? Isukari wayisekura ikavamo icyayi? Twese barayisekura. Bayikoramo nyine bufiriti cyangwa ukayikoramo icyayi. Ntabyo nzi. Ngwiki? Iwacu ntabwo bihaba. None uje Uzi gukora kurapa, iki? uzi kurapa ibirayi? Kubirapa. Ukabikoramo urusenda. Ukabikoramo urusenda, abantu bakarya neza. Iyo nzi guhata ibirayi, ntazi kubikata. Gusa ifiriti ho ndabizi. Ifiriti urayizi? Ifiriti isa gute? Isa umukara cyangwa ni icyatsi? Mabuja, ko mutangiye kungora hakiri kare. Uzi guteka ifiriti se y'umuceri? Ifiriti y'umuceri? Iyi wari wayitekaho? Iwacu mu Rwanda buryohe ntabwo bihaba. Ntabwo bihaba. So yaje Ngo uje kudukorera i Kigali. Iyi gusa nzabyiga. Uzabyiga. Yesu Kirisitu umwana wa Baby, harya ngo witwa Nadia, uturutse hehe se? Ndetse mu rugo. Yego, mu bigogo. Mu bigo. Sha, twakoresheje benshi. Uyu we agiye kujya atera ipasi inkweto pe. Yego, uzi gutera ipasi inkweto igahagarara gutya? Ego. Nzi gutera imyenda, ntabwo nzi gutera inkweto. Imyenda se imeze gute? Imyenda yo kwambara. Oya, neza n'inkweto ubizi rero, tuzaba twambara inkweto zidateye ipasi. Inkweto si kandi zisigaye zirapasa. Uyu mukozi Hindukira. ntabaho. Turebe se basi, hindukira turebe n'inyuma yawe ukuntu bimeze. Reka turebe ko ufite taille basi. Turebe. How many times Yiga did they tell you? mana ngo mu bigogwe. Ni umunyonzi wigeze utwaraho igare? Aha turashize none. Waranyonze? Iwanyu ntabwo ari mu bigogwe, ni mu Bugesera. Yari mu bigogo. Mureke yinjire. Urimo satani. Mureke yinjire. Ntabwo ari gusa. Mujyane umwereke. Mabuja, ko mutambwiye mujya angahe? Yewe ni 5. Si twarenza 5 se? 5. 5. Si umuntu utazi guteka ifiriti Ibihumbi y'umuceri, 5. utazi gutera ipasi inkweto, urumva twaguhanganye koko mu by'ukuri? 5 pe. Ni 5. Ko nzagenda mbikora neza mujya. Ii, uko ugenda ubikora neza abana bawe. Kandi ikindi kirenzeho, amabwiriza ya hano muri runo rugo, nta kureba mu kanwa abashyitsi baza, uhita ugirira mu cyumba. Uri kumva? Ntabwo gafite n'ubwoba ngangwino. Kajyane. Urimo kwereka. Nakohoye. Wetin be this? Jesus, Jesus. Garukana iyo nyagasozi hano. Ariko nawe ntukite. Sawa, aka kanya mwize chérie nawe. Kata hano rata, nongere mubwire ibwiriza nari nibagiwe. Mu gihe abasore badusuye, mbere nari nakubwiye ngo iki, kugira ngo numve ko ujya ufata mu mutwe wawe nyine, ntukajya ubareba mu kanwa bari kurya. Iyo ni nyine ibyo nari nakubwiye mbere. Ikindi cya kangahe uri kureba hano, ntabwo ubwo bubuno wajyana ubw'abashoferi. Uri kumva? Ubwo buno ongera uzenguruke turebe, gira bushya turebe. Ntuzatinyuke usunutse utwo tubuno twawe imbere y'abashyitsi bacu. Tweye tugira abasore hano badusura benshi cyane. Uyu munsi abari Prince, ejo Keve. Rodrigue. Murabure bebe, murabure nawe mubwira abandi. Ejo, Kinyarwanda cyiza. Ibintu byo kwirebeshwa kuno, guseka ubusa, no icyakuzanye urakizi. Kuza kwicara muri salo bahari, no keretse nguhamagaye ati cyangwa misha guhamagaye, sibyo? Yego. Sawa rero, ikomereza hari ugende. Kandi Aha uyu munsi turashize nta gaze noneho. dufite amakara. Genda uteke neza tukubone, ugende urebe ibihari, ntunarinde no kubimwereka, we arebe hariya mu kabati. Ngagende, mugende, mugende. Wakabonye gute? Nyine ni agatsutsu karaza. Ah, kariya mu minsi ye, mu byumweru ibi katadutwara abagabo, yewe we. Namushumika kuki ibyo ntabwo byaza. Kariya bene nka buriya ni ba rwubika ngoyi, ari ba rwuburangeso. Kariya kiyambitse uruhu rw'intama buriya. Buretse se tukaryoshye, kisigaye amavuta yacu. Asibeshye muboneke. Kitere parufe zacu. Nahita mwica. Kuba wabungereye se urara amajoro uzakabona. Umva papa, ako harashyushye, harashyushye we. Genda. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Alo, hakose wowe uko watinze, uri hehe koko? Igihe nahereye nkuvugisha umbeshya urahageze. Aha Nyine nawe turashize wibaza igihe noneho. wahereye. Ah, reka tuze twibwirire abandi. Ese ni wowe uca inzara wenyine? Oya, usiga nabi, urabizi nakubwiye uzana undi. Wumva ubundi bigenze gute? Tebuka. Sawa, mu minota ingahe? 2 ni myinshi, 2 ni myinshi. Wetin be this? Mishu, aba ni babandi b'inzara ahetse ko byatinze. Sawa, tebuka. Kirambwiye ngo kiraje. Aha turashize noneho. Nyine wowe ahubwo se Nagera papa azaba gukorera n'imivunde yawe, ndabona yabaye. Yewe, ni imivunde. Yabaye imivunde wagira ngo urimo Wambaye witeguye wowe? Ne, ndambara gutya. Uko usabye ugashyiramo agakanzu we kari sexy. Nta by'amakanzu, iziriya mbobo se z'abahungu b'inzara nibo ngiye kwambara amakanzu. Sawa, ntari yambariro. Eh. Nahageze. Yazaniye n'ibikoresho, accessoire. Twe batwita table transport. Yesu we! Yesu! Ah, hariya mu Gifaransa bavuga ngo iki? Ah, trouver. Turuki. Trouver. Aha Trouver. turashize noneho. Y'akazi. Kove. Trouver. Ngaho ntagabanya amagambo. None se ubundi uca inzara, urasiga, ukora iki muri ibyo ngibyo? Jewe, uzi ikintu nkora? Jewe yewe uransiga inzara. Ese ubundi urasiga inzara utaciye ubundi wowe? Yesu! Eh? Mwombarize da, baza kino kigoryi. Ibi nibyo bita ibitubuzi, nta kindi. Reba n'urusatsi ruri gusa. Ubundi uburyo ubu ngubu iyo baca inzara, usiga inzara ubwo ngubwo ukanura gutyo? Ahubwo ndi kwibaza nyine, none se araca ayimena, arasiga izo ataciye. Reba, reba nyine, reba inzara zanjye, reba. Wetin be this? Jesus, Jesus. Hano mufite umuhoro. Umuhoro rwose. Umuhoro wo gukata urwo rutwe rwawe ari. Urutwe. Izi nzara twebwe hano kubera turi aba engineer, ibintu dusanzwe duhaye tubikora. Ukuntu kuja mfata umuhoro kama nsongora. Wewe ziba. Wasongora ibyo byinyo byawe, si ukajya usongora ibyinyo byawe. Ka uravuga ubundi baragucira inzara wambaye. Ah, wewe umva. Nidukererwa mu Ngaho ziba nabyumva. tugiye murabona. Mishu, ceceka aho ngaho. Ka urasakuza ngo turagucira inzara. Turashize Turagucira noneho. inzara wari wambaye guco. Nambaye gutya. Ibyo se ahubwo Wambaye birakureba. ukabutura ngo ngucire inzara ntabwo mugenzi wawe. Wewe ngirira vava mani, tudakererwa mu bukwe. Dukire mu bukwe wabona wowe nta n'isoni. Nababwiye mufite umuhoro hano. Urarinda usakuza ngo nambaye ikabutura warayiguriye manyu. Amakara bahe. Akana ko noneho gatangiye kuzana ibisereri. Genda uyashake. Ubuse wowe hari ubwo tuyikoreye ku mutwe. Ubu iyi nzu ni nini cyane. Ni nini cyane. Ah, genda uyashake. Ivi imbere yacu wowe. Turi mu bibazo byo kugira ngo twigire mu bukwe nako karana. Ko ndabona amakara aje kubaza andi makara. Ibyo tubireke. Jewe ibintu nakubwiye. Wewe hamagara wa wundi, hamagara wa wundi wambwiye. Uje uri umwe wambwiye ko muzaza muri babiri. Agiye Ariko kuza. narumiwe. Kandagira hano, kandagira hano, kandagira hano. Njye se ngukandagire wowe? Umva nkubwire ikibazo kimwe. Uje kusi Wagukandagira se muri urwo? Uretse mubitware gato. Kandagira hano nkwereke. Wilson, ako nkawe. Uretse Twari twavuganye gutya, ntabwo twavuganye ko tuzana njye. Wese nanze. Ese ko ndabaza yatamye? Wewe. Uyu ni Uri umuyaga ngo. Oya, wewe ndica inzara. Eh, wowe urazica. Njyewe ndi. Ewe, iyicarire hano rero. Haguruka urasigira nyuma wegira vuba. Hari yicara hariya. Jewe uyu nje. Njye nitwa Bwana Seseka kwa engineer wa Karisa, abantu bose baranzi. Njye ndi engineer mu guca inzara, ndi uwa. Aha turashize noneho. Oya. Aho hono nukoze akantu k'ubwenge rwose. Ndabona utangiye kumenya ubwenge gumo gakeya. Zana nibasa aho ngaho nkwereke. Mubwira zana akabase. Akabase ko kugira Ejya ngo. hirya sha. We, cye nakubwiye ngo ceceka. Zana akabase n'amazi. Byagasa gute? Zana zana sisi. Mubwire. Mubwira zana akabase. Akabase ko Zana akabase n'amazi. Wowe izawe rero. Ucira ungu. Uretse wowe uracira umuntu nje ntararungu. Data. Nabona ko ntaratangira kumukorera. Niba azi guca inzara, ni mumaze ngo. Niba azi guca inzara, mumubaze ngo igikoresho cyo guca inzara kiri he. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ubwonko. babujombaguyemo ishinge wowe. Afite agoshi ku bwonko. Kuki utajya Iyi ni ibasi. Okay, iyi ni teremusi, ngagenda zana ibasi. Mbese mabuja, ibase imeze gute? Gusa njye nabonye gutangira. Waje utoze, niyo mpamvu uri kunuka gahuyu. Subiza yose, gira Oya, naho subiza twamwoze. yose. Naho twamwoze. Ubu reka nje uriya mwoze. Mwacecetse mwebwe. Reka nje Ariko mwoze. murabizi nyuma y'ibi byose ko tubishyura, wajya bwije gukorera ubuntu. Aha turashize noneho. Iyi ni ibase wowe. Zani akabeseni k'akadobo k'akantu bashyiramo amazi yo gukaraba. Nimumusobanurire guriya, nimumusobanurire. Ese Mabuja, ndahera kuri None se basi ntabwo twoza mu Ni wowe, ni wowe. Ese naka? Aha Mana turashize yanjye, noneho. azanye igikoma uruzi. Mva imbere ntarakubara ugutwi, mva imbere ntarakubita nina. None se Genda muri dushe uzane ibyawe. Kura nawe mpana sikitwe nekiri kuhangira n'ibishishe. Tuyihorere, bino byo turayatunga. Mabuja, reka dutangire dushe inzara. Ariko wowe bite byawe? Mabuja, shyira hano rata ikirenge. Ariko utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi. Undushirare enanga gishireho, gishireho ngo shiraye ikirenge. Gusa abangaba ko bafite fight. Oya, gishireho. Tujye gukererwa mu bukwe. Mabuja, shyira hano ikirenge nk'ikinzara. Erega mabuja, aka kazi twebwe bakaduhaye babizi. Njyewe ni injiniya, abantu bose bazi. Ah, wewe buretse se vana ibyo bitoki byawe tumye nanikubita wanjijiwe. Ubu se uri kunsigira, uri kuncira inzara, uri gukora iki? Sorry, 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 sorry. Mabuja, ubundi rero iyo ugiye kubanza guca inzara, urabanza ukamasa ikirenge kugira ngo amano abe maremare, urwara rworohe. Urumva mukuruca rero, noneho nduce nduringaniza neza, ukabanza ukarureba. Ni ukuvuga muri make, oya, ntabwo ruroroha, ntabwo ruroroha. Ubundi nagombye kuba mfite na scrub, nkazamurana nkageza aha ngaha, nkajya ngusiga, urumva, nkajya ngusiga wese, noneho nanakumasa neza, urumva, nanakumasa. Namara kukumasa rero, ya scrub yose umaze kugira, urumva, nibwo noneho ngira gute? Wezana ibikoresho nkorera, ureka ibyo ngibyo. Ntabwo twababwiye ko dufite ubukwe? We, ntabwo nakubwiye ko dufite ubukwe? Ese mufite ubukwe? Baby, aba bantu twazanye n'akasamutwe pe. Aha turashize noneho. Ishu, bihorere, bihorere. Si batubwiye ko bafite bakora ibyo byose, bakora inzara bakanasiga inzara? Okay, mutwereke ibikoresho mwazanye byo gukoresha. Nyine byatubwiye ngo ni ibinyamwuga, twereke nyine umwuga wabo. Sigirisi iyi bayita coupe-ongle, urumva? Noneho coupe-ongle ako ngiki kirajya hehe? Nkaho urajya hehe koko? Ibi bikoresho wazanye byewe? Coupe-ongle, urabyumva? Oya. Ariko utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi. None se ugiye guca inzara? Ngiye kuzisiga. Urazisiga se wowe? Yego. Waziciye? Ko mutantanyura di. Urazisiga waziciye? Inde reka nzisige. Mabuja. Uza kuzica natwe. Ukuntu bimeze. Bafite ikibazo cyo mu mutwe. Inde, uretse. Yego ko. Uretse wafasha. Wakiriye uwo nguwo? Uwuhe? Uwo nguwo wicaye iruhande. Wakira umuntu wambaye ikabutura, wowe kutamuciriye? Kuki wicaye aho ngaho? Mucire rero. Uretse, kuki wowe utacira uwo nguyu? Ni uko ngo ari we unyicaye imbere. Akwicaye imbere. Nawe umwicaye imbere. Uretse nkwereke, ubu ntawe. Mukora se, ngenda mwegereye. Cira uyu nguyu ariko se. Oya, We. uyu nguyu wakora, oya, mukorere. Kubera icyo utamukorera? Uwo wamukora hariya wareba iki? Hariya wareba iki? Natwe mabuja, zana uku nguku nkwereke, zana hano nkwereke. Ntureba ahubwo nibura. Ngo? Yego ko. Wagicucu none. Mabuja. Ntareba. Twavuga bari kubarunguruka. Eh. Bari kubarunguruka. Ngo baturunguruka, mwangigira ngo muri gukora ibiki? Ngo muri gukora ibiki? Babeshye ariko wamurungurukiraga iki? Wamurungukiraga iki? Ndakukirengera iki, ndakica. Oya, Ndakwica. wowe muretse. Njye uturunguruka. Nje ntabwo ndi indungurutse. Indungurutsi ninde? Niba Indungurutse. indungurutsi ninde? Kiriya cyirukanka. We, okay, si ushaka kurunguruka, ngaho tujye mu nzu. Ndamuzi, tukwereke. Oya, vayo, tugende nyine mu nzu. Si ushaka kurunguruka? Nje. Bishu. Ni ukuri ko Imana narebaga. Nadia. Tukajya kwibintu by'abagabo. Tukajya ku by'abantu. How do we have this? Umwanditse Kabwana we! Kabwana! Ko nanga tukwereke. Kabwana we! Kurunguruka. Nabonye ko mureke ngende. Ewe, numva ntabwo uzongera kurunguruka. Naba nawe sha, ubu se ngewe sinkamye ikimasa.